Umpe Bibiliya kuko ari inezeza. Umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma Yona igice cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, icya kane na Mika igice cya mbere, icya kabiri n'icya gatatu. Imana izatuyoboze Mwuka Muziranenge. Yona igice cya mbere. Yona ahunga Imana. Ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yona mwene Amitayi rimubwira ibintu bibiri. Icya mbere kwari ukujya i Ninewe. Byari bigoye cyane kuko Nahumu mu gice cya gatatu avuga ko Ninewe wari umujyi w'Abashuri kandi bari abicanyi bavusha amaraso kandi birirwaga bambura abantu. Kuhagera uri umunyamahanga byari biteye akaga keretse wihishe. Icya kabiri kwari ukubabwiriza. Byari bigoye cyane nabyo kuko kubwiriza mu bicanyi, abambuzi n'abagizi ba nabi byari ikizamini gikomeye cyane ku Muyuda nka Yona. Ikindi, Abashuri bagiriraga nabi Abisirayeli kandi Yona yifuzaga ko Imana ibahana ikabarimbura bagashira. Yona yahise ajya mu bwato bunini bwajyaga i Tarushishi kuko hari kure cyane. Imana yohereje umuraba mu nyanja kuko mu mpande zose z'isi nta na hamwe wahungira Imana. Igihe abasare bajugunyaga Yona mu nyanja, Imana yategetse urufi runini ruramumira. Imana niyo igira ububasha ku biri munsi y'ijuru byose. Yona igice cya kabiri. Gusengera mu nda y'urufi. Mu gitabo cy'Abami tubonamo ko Yona yari umuhanuzi uzwi cyane kandi ukomeye. Nubwo yari yahunze Imana, Imana yo ikomeza gushaka uko igarura umwana wayo wese wasubiye inyuma. Imana yategetse urufi runini rumira Yona rumumarana iminsi itatu. Iyi nkuru ni ukuri kuzuye kuko na Yesu yahamije ko nk'uko Yona yamaze iminsi itatu mu nda y'urufi, ariko nawe yari kumara iminsi itatu mu gituro akazuka. Yona yasengeye Uwiteka mu nda y'urufi. Yaravuze ati: nari nshuwe mu rusengero rwawe rwera, naramanutse njya mu nda y'ikuzimu, ariko kuri ubugingo bwanjye muri rwa rwobo. Nicyo gituma nzagutambira igitambo n'ijwi ryo guhimbaza. Imana yategetse urufi kuruka Yona imusozi, niyo izakurinda hagati mu kaga. Muri Zaburi haranditswe ngo amakuba n'ibyago ku mukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Yona igice cya gatatu. Yona yongera gutumwa i Ninewe. Urukundo rw'Imana yacu ruratangaje cyane. Imana yongeye kwiringira Yona imusubiza mu murimo wayo wo guhanura. Imana yamwoherereje i Ninewe kubaburira maze aragenda arangurura ijwi y'uko hasigaye iminsi 40 Ninewe ikarimbuka. Abahatuye bose biyirije ubusa, barasenga, bicisha bugufi kandi barihana. Bari bazi Imana n'ubuntu igira ko ari bwinshi, maze umwami waho arababwira ati: ntawubizi, wenda Imana yahindukira ikatugirira imbabazi. Imana yari yarabwiye Yeremiya igice cya 18 umurongo wa 7 n'uwa 8 iti: ninjya kurimbura igihugu maze abakirimo bakihana, nzabagirira imbabazi simbarimbure. Imana ishimwe ko iyo imonye kwicuza kwacu twese itugirira imbabazi. Yona igice cya kane. Yona arakara. Ubusanzwe umubwiriza yishimira kubona abantu bihannye. Kuri Yona siko byagenze kuko yararakaye cyane bitewe n'uko abo yabwirije bose bihannye bakakira agakiza k'Imana. Yona yari azi kugira neza kw'Imana n'ubuntu bwayo, aravuga ati: si byo navugaga nyiri iwacu, kugira ubuntu n'imbabazi nyinshi kandi kutinda kurakara? None ndakwinginze unyice. Igihe Yona yari yicaye yugamye akazuba. Iburasirazuba mu ruyuzi, Imana izana izuba ryicana mu mutwe, maze rwa ruyuzi inanda irarurya ruruma. Arongera ararakara cyane, maze Imana iramubaza iti: urakajwe n'uruyuzi utateye utahinze? Njye sinari kubabazwa n'abantu banjye naremye. Amateka yo mu bitabo by'Abayuda avuga ko Yona yihannye, maze arongera yishimira kuba umuhanuzi w'Imana. Impuhwe n'imbabazi nibyo biranga ingoma yayo, kugira neza kwayo guhoraho iteka kuri twe. Mika igice cya 1. Urubanza ku Bayuda n'Abisirayeli. Mika yari wo mu karere ka Muresheti hafi y'igihugu cy'Abafilisitiya. Kimwe na Amosi, Mika nawe yahamagawe aturutse mu cyaro ngo ajye kuvuga ijambo ry'Imana aribwira abami n'abategetsi b'Ubuyuda na Isirayeli. Mika yabwiraga abantu ko ibyaha byabo bizabarimbuza. Yabwiye Samariya ko ibishushanyo byabo bisengwa bitazabakiza inkota y'Abashuri. Mika yahanuriye imijyi ya Safiri, Zanani, Beteseli, Maroti n'indi myinshi, yerekana ko Imana yitegereza ibibera mu mijyi yacu yose. Mika aravuga ati: kubera akababaro nawe n'igihano kizahabwa Abayuda, nzabwejura nk'ingunzu kandi nzagenda ntambaye inkweto. Imana ishaka abahanuzi bahanurira abantu kuva mu byaha byabo, kandi bakamamaza cyane ko amahoro n'amahirwe aboneka gusa ari uko abantu bagarukiye Imana. Mika igice cya 2. Ibyaha by'abantu b'Imana. Ibyaha byose ni bibi, ariko ibyaha abantu bagambirira bakabikomeza ni bibi cyane mu maso y'Imana. Barenganyaga abakene ndetse bagacinyiza abatishoboye. Ikindi cyaha kibi ni uko babwiraga abahanuzi bati: ntimuganurire iwacu. Bishimiraga abigisha b'ibinyoma babahanuriraga ko bazabona vino n'ibisindisha. Babahanuriraga amahoro y'ibinyoma. Ariko Imana ivuga ko izongera igateranya ubwoko bwayo ikabahuriza hamwe. Mu buntu bwa Kristo nta twese duhurizwa hamwe. Mika igice cya 3. Ibyaha by'abatware n'abahanuzi babo. Muri iki gice Mika yahanuriye abatware ndetse n'abahanuzi babo, kuko aribo bari bafite inshingano mu kuyobora rubanda rwose. Bangaga ibyiza bagakunda ibibi, bari abayobozi gito. Mika avuga ko bashishimuraga uruhu ku baturage ndetse bagakura inyama ku magufa yabo kugeza ubwo baguguna n'amagufwa. Ubuyobozi bwabo bwari bubi cyane kuko baryaga iby'abaturage maze bakabasiga mu bukene n'ubutindi bukabije. Mika yaravuze ati: nuzuye imbaraga n'ubutwari ndetse n'umwuka w'Imana ndiho ngo menyeshe abantu ibicumuro byabo. Imana yifuza abuzuye imbaraga n'umwuka wayo ngo baburire abantu bave mu byaha byabo. Muri iki cyumweru cyose Imana izakuyoboze mwuka muziranenge, umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo, umpe n'amagambo Yesu yavuze. Tugeze mu mwanya w'ibibazo. Icya mbere, ni uwuhe mujyi w'Abashuri warangwaga n'urugomo n'ibyaha byinshi? Icya kabiri, ninde wahamije ko inkuru ya Yona yo kumirwa n'ifi yabayeho? Icya gatatu, ninde muhanuzi wagaye abayobozi b'ishyanga ry'Imana? Imana ibaha umugisha.